Ni hatari. Odi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chérie, wari umeze ute se? Ko mbona none uri kugenda ukurirwa ra? Ahiye. Ubu umwana ejo bundi azaba ari kumbwira ngo papa, ngo ndashaka biswi. Nta nubwo uri bume karibu se uninjire. Karibu, ndashaka iki? Mbanza umpe akabiswi. Ntabwo uri umugore wanjye. Noneho mba utari umugore wanjye, reka nikatire nisubire iyo Bose mvuye. Waneye inda, ntabwo twasezeranye ko tugiye kubana cyangwa umugore. Ntabwo twasezeranye, ariko nkimara kugutera inda dore wahise uba umugore wanjye. Si ufite amaraso yanjye mu nda yawe? None se nimba ntari umugabo, uwo mwana kutamukuyeho ukaba ugikomeje kuba umufite? Umaze paka musoma. Hari umwana utagira se? Arahari. Hari umwana utagira se? Yego. Yavutse ku giti se? Cyane. Sha, nta muntu nzi ujya uvuka ku giti ubaho. Gira nini icyo Huh? icyo ushaka. Ariko se wacishije mu gihe tukumvikana n'ubundi, eh? Tukumvikana iki? Tucisha make twumvikane pe. Iki? Iki se? None se ubwo ejo bundi uzaza umbwira ngo umwana akeneye imyenda yo kwambara? Ngiye nkubwira iki? Ko umwana akeneye imyenda yo kwambara. Umunsi uzubyumva ntumubwire ati gutya. Uzakora icyo ushaka cyose. Noneho nigendera, umwana si uwanjye? Nushaka unagenda ariko. Ntabwo ari uwanjye. N'uwawe ariko. Ntabwo nshaka kuzamureka. Ntabwo ushaka ko nzamureba? Wowe uzaze gusa uze kureba umwana, sinshaka umpa amafaranga ye. Nzaza kumureba gusa? Mu byo. Nzamuhanga amaso gusa bita birangira se? Cyane. Cisha make, ambara udukweto basi. Ariko uzi ko ntuzajya uvuga nabi n'uwo mwana uri mu nzu uzatuma avuga nabi? Wajya wowe utuza mu make. Umushiha uba ufite n'umwana uzavuka azasohoka ufite umushiha. Hari ikibazo se? Nta kibazo. Nyine jya wihangana twumvikane, subize ko ari we wenyine nkunda. Wallahi nta wundi nakugereranya nawe. Uranarahiye koko? Ubu ndarahiye. Ni byiza. Ubwo njye nzakubera Yosefu, ubundi wowe umbere Mariya, sibyo? Ngo iki? None ntabwo azavuka? Ahubwo mbwira iki kintu kino nzaniye. Chérie, atavutse ubwo ngubwo njyewe nawe uzi ukuntu uzi umuntu bafungisha, nta kintu, ahita amujyana muri gereza. Kandi buriya njyewe ntumenyere, njye mbere naraba umudemobe, njye mbere nari general. Numvugisha amagambo menshi, ndananiwe. Urumva unaniwe? Reka numve ko umwana yatangiye gutera. Siko numva umwana yatangiye gutera imigeri. He, chérie, ndagukunda ni ukuri kw'Imana, wallahi, wallahi, wallahi. Nema. Nkurikize. Ibyo. Sinari nje kukureba se? None nari nje kugwa. None se cya gihe waje kundeba nta kintu uzi? Atangira kurya se? Wowe uzatangiye kunyaka iposho navuka. Mu gihe ataravuka turaba tubana nk'abashiri n'abaki. None se navuka? Ubu ngubu ntabwo ari mu nda, ntabwo aba akeneye kurya. None se mu nda aba akeneye kurya? Ararya ry'iki? Hari umunwa afite wo Ngo kurya? ngo iki? Hari umunwa afite wo kurya se? Umwana ntabwo aratangira kurya. Ubu ngubu uracyarya ibyo so na nyoko bagusigiye. None se ibyo barakubyaye ngo umurere? Uri kuntesha umutwe, ugenda. Urananyirukanye se? Basi reka mwakanyenga, basi ngende naguteruye. Reba ye, naho ngaratega. Wese uru ruhinja batega. Cyameze neza. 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 Meze neza. Ndaho ndakomeye. Chérie wanjye, ntabwo nabikubwiye mbikuye ku mutima. Byari Kandi byagenze gute? Hmm? Byari byagenze gute? Shitani yari yanteye uriya munsi. Ubu ngubu nanjye ubwanjye sinzi ukuntu nabikubwira uburyo, kandi urabizi kuko mva na mbere hose naragukunda kandi na n'ubu ndacyagukunda. Noneho nizere ko ibyo wakoze utazongera kubikora. Chérie, nkubwije ukuri ntabwo nzabyongera. Wumve umwe nahisemo, umutima wanjye uri ku ndiba ukagera no ku musozo wawe, kandi nizera ko ibyo nkubwira ari ukuri. Unyamaganiye kure se? Sawa, none uwo mwana uzambwire ko ngise si uzabimubwira se? Ufungura tuvugane. Kandi njye nari narakuzaniye n'amafaranga. Sawa, turi kumwe nyine. Mbikubwiye niko kuri kwanjye, kandi mbikubwiye mbikuye ku mutima. Chérie, mu bakobwa bose. Nabonye n'iki gihugu kuva natangira gutereta. Si ubwa mbere twari dushwanye, ariko kuba naguhamagaye ukemera kuza, ibyo byonyine niko gaciro ka mbere ntabwo naguhereye. Nagira ngo ndebe ko wisubiye. Nisubiraho se, ubwiza bwawe bwonyine burankurura nakubeshya. Uburyo usekamo, uburyo umwenyura sha. Iyo mbonye face yawe, wallahi, nk'iyi si ya Rurema nta wundi muntu nigeze mbona mwiza usa nawe. Noneho wagera ku mutima, none Mana we, hita numva ibyanjye byose birangiriye ahangaha. Chéri. Ni byiza noneho kuba warisubiyeho. Reka nkubwire rero. Allo? Umupira gato, hari umuntu nanjye gusura gato, turavugana mu kanya. Ndavuze. Biragenda. Sinzi. Icyaka kiranyishe. Cyakoze gitera isereri. Gusa nzi ko uko wabuze cyane. Karahagaze nyine. Muri make nta kintu nkora nyine, utuntu twose nari mfite nafashije iwacu, ubu usigaye ruheru heru. Umva, ikindi cyose sinzi kabisa, nyine nzamereye nabi. Niwe nyine nagiraga n'inzu ukuntu niyo ngo navuga ati reka njye kureba uriya mujama wanjye nyine agira ikintu yamfasha. Njyewe rero ikintu nagukorera ubundi wo kugira ngo ngurize 25 nakwishyura, wabura n'undi uvana 10, usanga urayabonye. Nahamagaye umutipe bita Amani, arambwira ati nimugoroba nze kujya kureba nawe ibindi 5 nyine napfa kubyifashisha, kuko nyine niwe muvandimwe wanjye wa hafi. Chéri, wabifashe ute se? Jana, byakiriye neza, nabyishimiye, byandenze nyine. Sha, nyine urebye ibyishimo nari mfite byatumye nyine nkora biriya. Uzi ikintu nifuzaga? Niki? Nifuzaga ko uno munsi warara hano. Ntarara? Ya. Wabaye umugore nkaba umugabo, kumva? Ariko niba ushaka ko bizajya no mu mategeko, tuzajyayo, kandi nawe iwanyu uri kubigira urwitwazo, naho nzaza, wigira ikibazo. Noneho Icyo kugira ngo gikurikira ubyemere, uzabanze uze mu rugo tu. Oya, ariko uraba ugomba kurara hano. Ntabwo Ibyishimo barara. nakweretse ku manywa, nanjye ukabinyereka nijoro. Ngo iki? Ni ukuvuza, ni ukubitekereza se? Niko bimeze. Ari ibyo muzajya mudufatisha? Oya, niko bimeze. None se ibyishimo naguhaye wowe ntabwo ushaka kubinyitura? Bari no kubitekereza kiri impeta ye. Umva se, baburetse. Iki? Ubu agaciro umaye k'ibyishimo naguhaye ni ibi ngibi unyituye? Ndavuze ngo sinda. Chéri, umva, kuguhomba chéri, basi ongera uyambare, sinongera guhingutsa iryo jambo umubwira ngo basi urare. Nizere ko ahubwo nsezeranye ko ibyo bintu utazongera kubimbwira mpaka igihe uzumvira ko yuko ugomba kuza ukagera iwawe. Ariko ninyikwambika nawe unyizeze ko uzaza basi rimwe. Rimwe ry'iki? Ako chéri, wabyihanganiye koko? Ubu koko nongere nsubirane impeta kandi nayikwambitse? Sinshobora. Wazi ko uri gukina n'amadolari 200? Amaki? Amadolari 200. Ibyo ntabwo Uzi igihe byampanga. wazi ko kuyashaka. Nakubitekereza ubyibagirwe, ubisibe mu mutima wawe. Chéri, waretse kumbabaza, waretse chéri, mbabarira basi se mfukame kugira ngo ubyemere. Chéri, wambabariye koko? Mu gihe Napfukamye uzumva nkwambika impeta kuko nongere mfukame nkusaba imbabazi, chéri. Uzaza ngo kuryamana nawe ibiki, ngo sinzi hehe, no. Okay, nsohokera mu nzu, toka, ntuzongere no kungarukira mu rugo. Toka, mvambira mu nzu se, toka mukaritasi. Igihe nahereye nkusaba imbabazi, wagira ngo niwe mukobwa uri muri iki gihugu wenyine. Umva, twumvikane chéri. Chéri, wahagaze tukumvikana ko, chéri, umva. Hello. Ya, amakuru y'iminsi. Sha, maze iminsi nkorera Nairobi, ariko nageze i Kigali. Ntuye mu mudugudu wa Beneri, niwo nibera. Ni akagigi nyine karimo gutera imbere, kari aho ngaho k'i Kigali tu. Wowe cyangwa ninde waruta? Sister. Neza. Buse kutavuga ntabwo nzi. Ndabona nsa n'utakuzi. Urabona utanze. Umuhungu mwahuye ruguru kwa wa mutipe. Uwuhe mutipe? Twahuriye hariya ruguru, hari umutipe mwari muri. Bwiringa naguse ntabwo unyibuka. Nibwira neza nkwibuka. Thank you.